yitwa political stable mutangana hasi political stable mujyaramasa aho tujye gukorera akazi hagizwe n'ibikorwa bitandukanye turahava tujye aho tuvira ku modoka zacu yakuba umushyitsi mukuru unyemere nkome zishingano
Shingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo y'121 n'iy'161 shingiye ku mahugurwa murangije uyu munsi mukaba mwarujuje ibisabwa mbahaye ipeti ya Police Constable muri Polisi y'u Rwanda.